turongeye turabasuhuje cyane mwebwe mwese mudahwema gukurikirana Nzuri Business Group Limited, ariko kandi mwebwe tuba turi kumwe umunsi ku wundi gatanu kuri iyi channel yacu ya Nzuri Market. Reka rero twizere yuko mukomeje kugubwa neza aho muri hose hirya no hino ku isi nk'uko dukomeza tubibifuriza. Reka rero tubifurize guhaha mukaronka mu byo murimo byose kandi no gukomeza guhirwa rwose. Yes, rero nk'uko mubimenyereye iyi kampani yanyu ya Nzuri Business Group Limited, tuba tubagezaho imitungo itimukanwa igurishwa cyangwa se ikodeshwa iri hirya no hino mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Nk'uko rero mukomeje kugenda mubireba ku mashusho, turi kubereka inzu. Ni inzu ariko itari imwe mu by'ukuri, ni inzu nyinshi. Icyo twababwira wenda nuko twababwira yuko izi nzu nyinshi ziri hano mu mujyi wa Kigali hagati, ziri mu mujyi wa Kigali rwagati, mu karere ka Gasabo, mu murenge wa Remera. Hanyuma kandi zikaba ziri kuri kaburimbo principal cyangwa se kuri kaburimbo nini muri Remera, ariko kandi zikaba ziri no mu kibanza kinini cyane. Ziri mu kibanza kinini cyane kuko ziri mu kibanza gifite ubuso bwa metero kare 1,500. Metero kare 1,500, murumva ko ari ahantu hanini cyane. Bivuze ngo ni nk'ikibanza gifite metero 50 kuri 30. Ni ahantu rero hanini cyane mu by'ukuri. Izi nzu zikaba ari inzu nyinshi ziri mu gipangu kimwe, ariko kandi zikorotiriye ndetse zifite na parking nini cyane ku buryo buri muntu wese utuyemo abaye afite imodoka atabura aho aparika. Ariko kandi noneho akarusho kazo, buri nzu ikaba igiye ifite douche na toilette byayo, ndetse zimwe muri zo zikaba zigiye zifite n'ibikoni byazo mo imbere, ibikoni cyangwa se za kwizine zazo. Izi nzu rero ni inzu zigera kuri 14, ziri kuri kaburimbo, zifite parking nini, ariko kandi buri nzu ikaba ifite douche na toilette yayo, ndetse hafi buri nzu ikagira n'igikoni cyayo. Izi nzu rero ziragurishwa, nta kintu kiri gutuma tubabwira uko zimeze, tubabwira ikibanza zirimo uko kingana, tubabwira detail nyinshi. Izi nzu ziragurishwa, ariko kandi noneho ikindi ntababwiye ni uko izi nzu zose zirimo amakaro kandi agezweho, ndetse zikabamo n'amaparafo meza ya rangete. Si ibyo gusa rero, kubera yuko mu mbuga z'izi nzu hose harapavomye, nta hantu na hamwe ushobora guhurira n'igitaka, kubera ko usohoka mu nzu winjira ahantu hari pavoma nziza cyangwa se hari amapave, noneho ugasohoka mu gipangu nanone winjira muri kaburimbo. Nta nubwo ufata urugendo kugira ngo ubone bisi, uhita n'ubundi ujya mu cyapa cya bisi ugatega. Iyo ushaka gutega bisi, niba ari imodoka yahamagaje taxi voiture, nayo iba yahagusanze yaninjiye mu gipangu, cyangwa se niba ari na moto usohoka mu gipangu rwose uhita ubona moto. Ni ahantu heza cyane mu buryo butangaje. Aha hantu rero, ahantu heza gutya haragurishwa. Mbibutse yuko nabwiye ko ubuso bwaho ari metero kare 1,500, ariko igitangaje hejuru y'ibyo byose ni uko hinjiza amafaranga menshi cyane, angana na 1,1,800,000 buri kwezi. Ni ukuvuga ngo hinjiza 1,200,000 buri kwezi, hafi 2,000,000. Ni ukuvuga ngo ashobora no kwiyongera akagera kuri 2 cyangwa se zikanarenga. Ngira ngo rero abantu iyo bigeze aba batangiye kwibaza ku giciro se ahantu hameze gutya, iki kibanza kingana gutya, ko tubimenyereye yuko kuri kaburimbo nini ampulisi i Remera
ikibanza cyakabaye kiri muri miliyoni 200, 250, 300, noneho ko birenze hakaba harimo n'amazu kandi akiri mashya yinjiza amafaranga menshi, ubu harashaka angahe? Ntimucikwe rero, ntimucikwe. Ni nyuma gato cyane yo kubibutsa serivisi Nzuri Business Group Limited ibaha, hanyuma nkaza mbabwira amafaranga hashaka ndetse na nimero watuboneraho ubaye uhashaka. Yes, mbibutse rero ko iyi ngiyi ari Nzuri Business Group Limited, kampani ya mbere hano mu Rwanda mu kubagezaho imitungo itimukanwa, yaba igurishwa cyangwa se ikodeshwa. Si ibyo gusa rero, ubaye ufite igipangu nk'iki ngiki cyangwa kinini kukiruta, cyangwa se izindi nzu z'ubucuruzi, tugukorera property management, cyangwa se turazikumanajingira, tukazigucungira, tukajya tugushyiramwo abakiriya bakodesha umunsi ku wundi, ari nako kandi dukurikirana iyubahirizwa ry'amasezerano, tukareba yuko bishyurira igihe, tukabishyuza. Si ibyo gusa kandi tukareba n'ubundi buzima bwose bw'inyubako, yaba isuku, yaba umutekano, ari nako twita no ku bijyanye n'imisoro yayo. Rwose tubikora neza cyane mu buryo bw'umwuga. Ariko kandi ushobora no kuba ufite amazu ushaka kuvugurura akamera nka gutya, cyangwa se ushaka kubaka, ufite ikibanza ushaka kubaka, ibyo byose turabigukorera. Tugukorera amaplan cyangwa se ibishushanyo by'amazu, tukagushakira autorisation de bâtir, ibyangombwa byo kubaka, ariko kandi tukanakubakira kandi neza cyane. Ibyo byose rero biherekezwa no kwimukira mu nzu yawe wamaze kuzuza, wamaze kubaka. Ibyo rero tugira gute? Ibyo ngibyo turabigukorera. Ni ukuvuga ngo tugukura mu nzu wari urimo tukakwimurira mu yindi nzu rwose. Ni ukuvuga ngo tukakwimura kandi neza, tukaza ukatwereka ibyo ushaka kwimura, inzu wari urimo, iyo ushaka kujyamo tukavugana, hanyuma tukakwimura ugataha wiryamira, twamanitse rido, twafunze intebe, twafunze ibitanda, twadekoreye mu nzu, buri kintu cyose kiri mu mwanya wacyo, ukaza rwose wiryamira tukakwimura. Ariko ntabwo twimura abantu bo gutura gusa, yaba ama ofisi n'ibindi bigo n'ibindi, tubasha kubimura kandi mu buryo bw'ubunyamwuga, mukimuka neza cyane, nta gikoresho cyanyu cyangiritse cyangwa se ngo kibure. Ibyo byose Nzuri Business Group Limited turabibakorera kandi neza cyane. Haba kububakira, haba kumanajinga imitungo yanyu ndetse no kubimura, ibyo ni ibintu tubakorera kandi neza mu buryo bw'ubunyamwuga. Ariko rero kandi nawe ushaka kugurisha cyangwa se kugura, tugane tukurangira ahantu hatari mu manegeka, hatari muri litige iyo ari yo yose, hatari mu bibazo ibyo ari byo byose, tukurangira imari ya byungura kabisa. Ugura ahantu ushobora guhita utera imbere ugakira mu gihe cya vuba. Ariko kandi hari ukuntu usanga nyine baba bagiye kugutereza cyamunara, urubanza watsinzwe se, cyangwa se ni banki, no wirindira ko bagutereza cyamunara. Gana Nzuri Business Group Limited tugushakira umukiriya kandi mu gihe gito ubashe nawe kugira icyo usigarana. Yes, ngira ngo rero ya parking murakomeza muyireba, amazu murimo murayabona, ni amazu ari smart kabisa, ni amazu ari smart. Reka rero tubararikira yuko mwagura aya mazu, umuntu ufite miliyoni 180 ariko no munsi yazo. Ni ukuvuga ngo igiciro cyazo cyangwa se cy'iki gipangu ni miliyoni 180 ariko ziri negosiyabure. Ni igiciro, ntabwo ari amafaranga ya nyuma, ni igiciro miliyoni 180 negosiyabure. Yishakiraga 2.5 ariko turavuga tuti nyabuneka dore niyo nzu yo hirya irimo nini, irimo inzu ebyiri za 3 na salo na dushe na toilette ebyiri na salo na saramanje na cuisine na manex nazo zirimo. Yes, nyabuneka rero ngwino wigurira inzu. Yashakaga 2.5 ariko turavuga tuti gabanya 180 negosiyabure, nawe waza ukagira icyo kuzaho ukibonera igipangu cyiza cyane kuri kaburimbo nini kandi kinjiza miliyoni 1.8 buri kwezi. Hamagara rero, hamagara 0788 48
67 cyangwa se 07812023. Ushobora kudusura ku zindi mbuga zacu zose, Instagram, Facebook page, Twitter, hose n'ubundi twitwa Nzuri Market. Wanadusanga kandi aho dukorera ku Muhima kuri Yamaha, ugeze muri Feruje ubona inzu ya etaje y'amatafari yanditseho Shema House, uzamuka muri etaje ya nyuma umuryango wa mbere mu gikari hareba ku Gisozi, ukaza ukareba n'izindi mari zose tuba dufite. Komeza rero kandi subscribe kuri Nzuri Market, turabakunda cyane.